indi masala baratubwira ngo atakadira kuba umuntu bamutera ikinya ese iyo umuntu ari mu gisibo bikaba ngombwa yuko agiye kwa muganga kubera yuko igisibo ntabwo kitubuza kuba twagera gute twakwivuza apaku na watu cyangwa se hari abantu baba bahaye randevu bakambwira ati mu kwezi runaka itariki runaka uzazubunane na muganga kandi turi mu kwezi kwa mabanki ese uyu nguyu ntabwo agomba gusiba bivuga ati niyo mpamvu turi kureba hamwe izi masaha kugira ngo abantu babisobanukirwe mu gihe umuntu ashobora kuba yakwisanga muri iyi hali cyangwa se muri iyi kesi cyangwa se muri iyi situwasiyo amenye cyangwa se agomba kumenya uburyo ki agomba kugira gute kubyitwaramo maze na none randevu kwa muganga bibaye ngombwa yuko bamubwira yuko bagomba kugira gute kumutera ikinya ese ikinya gishobora kuba cyagira gute cyakwangiza sobu muni rahu haratani batubwira yuko ikinya iyi masara ifite hari ebyiri cyangwa se ifite ishusho cyangwa se ifite ishusho ebyiri mbere na mbere mpawudu ni ukuba umuntu mbere na mbere bamutera ikinya mu mwanya bashaka ko bagera gute bamukorera ubuvuzi ubundi ibinya biri mu bice bibiri hari ibyo bita loko anisitezia hari ikinya bashobora kuba batera ahantu bashaka kuba bagera gute bakuvura hakaba n'ikindi bita genero anisitese ni ikindi kinyi bashobora kuba bagutera umubiri wose umuntu akagira gute agatakaza ubwenge bivuga ati ikinya cyangwa se iyi masala ijyanye no kuba umuntu bamutera ikinya ifite iki ifite ishusho ebyiri mbere na mbere ni igihe umuntu ashobora kuba bamutera ikinya ahantu runaka amasala ni ku kuboko umuntu afite ikibyimba se umuntu afite urwayi ahantu runaka se kukuguru bikaba ngombwa yuko bamutera ikinya ese iki nambi yatugira yuko la yufatiru yufairu sawaakana ishai madatin kinya umuntu umutu kuba yaterwa ahantu bashaka kuba bamuvura madiin cyangwa se loko anisitezia iki gihe ngo ntabwo bimwangiriza iki igisibo sawa akanatse kabone nubwo yaba ari cya kinya umuntu ashobora kuba yagera gute yahumeka ubundi ibinya nubwo twavuze yuko biri mu bice bibiri icyo bita loko anisitezia na genero anisitezia nanone muri loko cyangwa se muri loko anisitezia ibinya biri mu buryo butandukanye hari ibyo bacisha mu maraso hari n'ibindi umuntu ashobora kuba amutera ikinya mu buryo bwo kugira ngo agute bwo guhumeka batubwira yuko mu gihe icyo kinya cyaba kidafashe umubiri wose cyangwa se kuba umuntu yatakaza ubwenge bakaba bagitera ahantu runaka kiragenda ntabwo kimwangiriza iki kimwangiriza so umuntu maze nawe mwagiye kwikuza iryinyo bikaba ngombwa yuko bamutera ikinya mu menyo kiragenda ntabwo bimwangiriza iki igisibo kubera ko aba atatakaje iki ubwenge masaha arahisobanukiye neza ibinya mu bice bibiri hari ikinya batera ahantu runaka cyangwa se ahantu bashaka kuba bavura masaha umuntu arwaye amenyo biba ngombwa yuko bamubwira yuko ari umukuri w'iryinyo bamuteye ikinya cy'amenyo ese iki kinya cy'amenyo kimwangiriza sawumuni abamenyi ni uko bagaragaje yuko ikinya bashobora kuba umuntu bamutera mu menyo kitamwangiriza sawumuni kabone nubwo cyaba ari ikinya cy’iki cya gaze ikinya cya gaze icyo cyo bita nitarasiyo ogisayidi iki kinyo baramutse bakiguteye cyangwa se bakiguteye ikijya ntabwo bigera gute byakwangiriza somu kabone nubwo yaba ari ikinya cy'urushinge maso hari umuntu ikinya mu kuboko ku nafasi cyangwa se afite igisebe barashaka kuba bakivura cyangwa se bakibaga kiragenda ntabwo bimwangiriza iki bimwangiriza somu iki ni igice cya mbere cy'ikinyo hanyuma hakaza ikindi gifata iki ubu mubiri wose cyangwa se umuntu atakaza ubwenge iki nacyo kiri mu bice bibiri mbere na mbere urumiya ane yihijyamiye intaharu urugero umuntu ashobora kuba bamutera ikinya umubiri we wose ku buryo bakimutera agasinzira cyangwa se agatakaza ubwenge umunsi wose ese uyu muntu afite somoni cyangwa se uyu muntu afite igisibo aha ngaha turi mu gice cya kabiri ariko nacyo gifite a na b mbere na mbere twabonye icyo bita loko anisiteza cyangwa se ni ikinya bashobora kuba batera ahantu runaka ku kuboko ariko umuntu ntagire gute ntatakaze ubwenge twabonye yuko iki gice cyangwa se iki kinya biremewe mu busiramu igihe cyose umuntu ashobora kuba yajya kwivuza kuba yagira gute yakiteza matara umuntu arwaye amenyo bibaye ngombwa yuko uyu munsi matara ama dogitori ama umuganga cyangwa se muganga avuye hanze afite randevu z'iyi tariki cyangwa se itariki y'ejo mu kwezi ukora amabanini kandi uyu muganga aboneka cyangwa se aboneka imboneka rimwe cyangwa se rimwe mu mwaka kandi uyu musilamu arafunze ari mu kwezi kwa mubanini ese uyu ngu ntabwo agomba kujya kwivuza ho ivuga yuko uyu ngu yemerewe kuhagira gute yakwivuza mu gihe ikinyabiziga azamutera kitazagira gute kitazamutwara ubwenge bwose cyangwa se cya loko anisiteziyabu amasara ni amenyo cyangwa se ni ukuboko cyangwa se ni ukuguru bakaba bakimutera mu kuguru hanyuma bagakora cyangwa se bakaba bamuvura iki gihe ntabwo umuntu agira gute ntabwo umuntu asiburuka ariko nanone tugabutse kuri ya masi ariya mbere twabonye yuko mu bintu byangiza somu harimo ko umuntu yagira gute yatanga amaraso menshi masara ni umuntu ashobora kuba agiye kumubaga ukuguru kandi ari butakaze amaraso menshi kiragira atako iki y'umurwayi ariko masara ni igisebe cyangwa se ni ikibyimba gifite amakira bigiye kuba ngombwa yuko bagutera ikinya kugira ngo arebe amakira bagere gute bayavanemo kiragenda ntabwo bigira gute bikwangiriza soba umuntu noneho hakaza ikindi gice cy'ikinya batera umubiri wose ku buryo umuntu agira gute atakaza ubwenge aricyo bita genero anisitize ese iki kinya iyo umuntu bakimuteye bigenda gute cyangwa se ho kumu yiwe niyihe batubwira yuko iki kinye nanone batera umubiri wose ku buryo umuntu atakaza ubwenge kiri mu bice b'ingahe bibiri mbere na mbere ni kinya bashobora kuba gute ngo bagutera umuntu akaba yagira gute yatakaza ubwenge ku manywa yose iramubanu uyu nguyu watubwira yuko mufatiruni ri anahu ra niyiyatarahu ra irima iri wa reyi hirikaba batubwira yuko mu gihe umuntu ashobora kuba yajya kwivuza bikaba ngombwa yuko bamutera ikinya mathalan guhera sa 12 kugeza sa kyir nanone nijoro barimo baramuvura uyu ni hukume nuko nta ntagisibu aba kubera yuko nta mugambi cyangwa se nta niya aba yashyizeho nkukuntu ya twaibonye muri sallallahu alayhi wasallam ivuga ngo man lam yubayit niyatahu fala siyama lahu ngo waw un umugambi nta gisibo aba afite matora n'imitungo iwusiku mute ikinya ku buryo ijoro ryose n'amanywa yose aramubanini ntaki atazi ibikorwa cyangwa se ibiri ku mubaho uyu nguyu ni uko ashobora kuvuga yuko nta gisibo aba afite kubera yuko nta niya aba afite noneho hakaza cya kindi kinya bashobora kuba bagutera amasaha abiri cyangwa se atatu watakaje ubwenge matora n'imitungo ku kospitali bamuteye inkingi twita genero anisiteza cyangwa se ikinya gituma umuntu agira gute atakaza ubwenge cy'umubiri wose bavuga yuko afaka juzi uwo mininani mu gihe umuntu ashobora kuba bamutera iki kinya bikaba ngombwa yuko bakimuteye ariko amasaha make ku buryo nyuma y'amasaha runaka cyangwa se iminota runaka ari bugarura iki ubwenge rayufatirusawa afaka min awuwa rinahari awu wa rinahari awuwa akirihe awuwa satihe batubwira yuko uyu nguyu iyo bamuteye ikinya cy'umubiri wose ku buryo atakaza ubwenge ariko mu gice cy'umunsi akaza kugaruka cyangwa se akaza kongera kugira gute kugira ubwenge ngu ntago bigira gute bimwangiriza igisibo kabone nubwo kimuteye mu mugitondo cyangwa hagati cyangwa se arimo arasoza iki igisiboe kubera yuko uyu mbere na aba yararanye umugambi kandi ikindi nuko ikinya cye kimara amasaha make gute bayisobanukirwa twabonye yuko ikinya cyangwa se ibinyabiri biri mubice bibiri

twabonye yuko mu gihe umuntu bashobora kuba bamutera iki kinya umunsi wose amanywa yose ya yaramabanini atashyizeho n'inya iki kinya gute kimwangiriza sawumuni kubera yuko nta mugambi aba yararanye wiki wa sawumuni hanyuma tubona yuko hari ikindi kinya washobora kuba umubiri wose ariko umuntu ku munsi cyangwa se ku manyweramabanini akaza kuba yagira gute yagira ubwenge twabonye yuko iki kinya kinyakiremewe

ni muhimu cyane cyangwa se ni ngombwa yuko abantu bagera gute bazimenya ni ngombwa yuko abantu bagera gute bamenya izi masara kubera yuko abantu tubana n'uburwayi kandi abantu bakeneye kuba bagera gute bajya kwivuza rero mu gihe umuntu ashobora kuba afite uburwayi ni byiza cyangwa se ni ngombwa yuko agera gute amenya izi masa irindi cyangwa se izi nyigisho zijyanye n'iki no kwivuza mu gihe umuntu yaba ari mu kwezi gutagatifu kwa rama inshallah nimba nta kibazo

iyo umuntu yamize amazi mu gihe amasana bagiye kumutera ikinya cy'amenyo bikaba ngombwa yuko amira ari amazi twavuze yuko ikintu cyose cyageze mu nda kigira gute cyangwa igisiba icyo gihe uramutse ugiye kwiteza ikinya bakaba bakigutera hanyuma amazi akagira gute akamanuka mu muhogo cyangwa se akagera mu nda cyangwa se mu ugize gute uba ufite ariko mu gihe ari amazi atamanuka baguteye ikinya cy'amenyo bajye kugukura iryinyo igihe umuntu afite iki abafite so umuntu ko iki kinya bamuteye umuntu ntabwo aba yageze gute yatakaje ubwenge twese nta muntu wari wajya kwikuza amenyora ubundi baguteye ikinya ureba ibyo bari kugukorera ikintu cyose uri kukire buri konsiya ariko genero anisitese bavuga yuko ni rose ofu konsiyasinesi ni ukuba umuntu yagera gute yatakaza cyangwa se yagera gusa yatakaza ubwenge ku buryo umuntu ashobora kuba yaryamye ntamenye ibyo bari kugera gute bari kumukoraho cyangwa se bari kumukorera ari kuri loko anisitezia cyangwa se ikinyabita loko cyangwa se batera mu mwanya runaka umuntu afite iki aba afite ubwenge ntabwo umuntu atakaza ubwenge bivuga ati ibintu byose baba barimo baraganira abarimo aragira gute arabyumva na nabo wabundi bagiye gukurira iryo nyubako uzatinguye ntuza urushinge cyangwa uzana imiti abarimo aragira gute abarimo arabyumva bivuga ati aramutse ameze amazi arabimenya kiriya gihe iyo ameze amazi igisibo cye kigira gute kirangirika amaraso n'imitwaro itwanabikomejeho mu gihe ashobora kuba yava amaraso menshi twabonye ko bigira gute bimwangiriza igisibo iyo umuntu agiye kwikurisha iryinyo bikaba ngombwa yuko agira gute amaraso ava ari menshi turagiye mwangiriza iki ibitwara bibonye turabarubidamini twabonye yuko gutanga amaraso byangiza iki igisibo bijyanye na hadisi imwe mw'imana muhammadinusororamu alayihusirama ivuga ngo afutora alhagimu wari mahijimu nta gisibo afite wa wundi ukora iki ukora hijyana abamenyi bagize gute bakoze cyangwa se bakoze kayasimu bagaragaza yuko makisodono cyangwa se impamvu yo gutuma mutuwe muhammadine usoranahu arihusarama avuga yuko umuntu wakoze hijyana ni uwamukorera hijyana nta gisibo bafite ni uko umuntu aba yageze gute yatakaje amaraso menshi ariko twabonye ko mu gihe umuntu adashobora kuba yatakaje amaraso menshi ashobora kuba yagera gute yakomeza igisibo maso nari ntitugaruke inyuma kuri iyi maso hariho kuba umuntu yakwipa imiti ya kwipima diyabete hari abantu bakoresha udushinge hari udushinge umuntu yijomba ahangaha hagasukamo uturaso duke agashyira kuri kariya kapalete kirage twabonye ko ibingi bitagira gute bitamwangiriza igisibo cyangwa se umuntu agiye kwipimisha iki umuntu agiye kwipimisha iki malariya

bacyoze kiragiye ntabwo bikwangiriza iki sawa iki ni ikinya cy'amabuye cyangwa se ni ikinya batera ahantu runaka cyangwa se ahandi bashaka kuba bagera gute bakuvura masana nk'ukuntu n'inshuti twabibonye kuri asima umuntu arwaye asima biba ngombwa yuko agera gute yipompa cyangwa se umuntu agera gute gupompa mu kinyarwanda umuntu agera gute apuriza umuti mu muki mu muhogo kirage ntabwo bigira gute bimwangiriza soba umuntu hari ibindi binyamunyitera maze n'umuntu warwaye anjine hari agati bita anjinovadi iyo umuntu arwaye anjine cyangwa se ari kumira ababara mu muhogo kariya hagati nako baragapompa cyangwa se umuntu aragapuriza kagasa nkaho kageze gute ni nk'ikinya kagasa nkaho kagera gute gatakaza cyangwa se gatuma utumva ububabare ariko sitire ufite iki ububabare ariko kubera yuko uba wagateye kirage ntabwo wumva iki ububabare ubundi imporutanse cyangwa se akamaro k'ikinya ni ukuba umuntu yatagera gute atakumva iki ububabare ariko ntabwo bikuraho kuba umuntu adafite iki ububabare kubera ko iyo kinyi cyagushyizemo uhita wumva iki ububabare wato mishyenda cyangwa se abantu bamaze kujya kwigurisha amenyo iyo ikinyi gikurange mu mvu umuntu wagize gute wabyimbye bivuga ati inyuma gitera kugira ngo utabangamira babandi bashaka ko wagera gute bakuvura ariko babirangije sitiri cyangwa se ububabare buragira gute buragaruka byica uh -huh. somuamaraso yo amanuse munda yica somu muje uh -huh. amaraso nah. nah. ashaka kuba yagira gute yamanuka munda kirage bigira gute ariko nanone ikintu abantu bagomba kumenya kuri izi masara turimo turazivuga kugira ngo abantu bazimenye ariko mu gihe umuntu ashobora kuba yagera gute yajya kuri izi masara cyangwa se yashaka cyangwa se yo kuba umuntu afite iki gutekeranye cyangwa se kutizera neza ni byiza yuko ibi bintu yabireka akazabikora nyuma y'iki yehiye isibo ariko mu masara hari abaganga baza rimwe mu mwaka urarwaye ukeneye ko wagera gute wajya kwivuza kandi uravuga ati nina ajya kwivuza uku kwezi uyu muganga sinzongera wongera gute kuba namubona iki gihe ushobora kuba wabujyemo ngo mu buryo kindi ariko nanone bidashobora kuba byagira gute byakwangiza so umuntu ariko izi masi zose zo kwiteza ikinya cyangwa se zo kuba umuntu yagira gute arwaye asima cyangwa se yakwitera urushinge rwa diyabete mu gihe umuntu ashobora kuba yabikora nyuma cyangwa se mu ijoro ry'ukwezi kwa rwanda ni afubazi cyangwa se ni byiza kurusha ubwo yabikora ryari ku manywa rwanda izi ni masi ara z'amaburakindi mati umuntu umuganga avuye muri amerika yatanze randevu yuko azaza itariki runaka azongeraga kukinyuma imyaka ibiri kandi ufite uburwayi bwakuzengereje ese ikigega ntawo ugomba kujya kwivuza ugomba kujya kwivuza hari igihe umuntu akubwira ati ngende uba mfite imbaraga zo kuba nasiba kandi nishobora kuba najya gukora tesite cyangwa se n'akantu koroheje iki gihe umuntu ashobora kuhagera aguteye yasiba ariko iyo ari amaraso menshi cyangwa se kuri buva amaraso menshi cyangwa se uri buyamire kirage ufite aho ku muhiki y'umurwayi kirage ujya kwivuza ariko ugafata aho ku iki y'umurwayi sinzi niba ni hari aho bitandukanye a hijama kuko ubundi kubera iki Muhammad sallama yavuze yuko wakoze hijama niuwakore hijama bose nta gisibo bafite ubundi iyi masi arahijyamani irimo hirafu cyangwa se abamenyi bafite cyangwa se hari imvugo zitandukanye z'abamenyi bamwe bagaragaje yuko byemekwa umuntu yakorahe ijyamani abandi bagaragaje ko bitagize gute bitemewe bagende kuri hadisi nk'uwe mwana muhammadin salamu alayhi wa salamu ariko iyo abantu bamaze kumva hirafu nk'izi ngizi nk'umuntu arimaze kwivuga ni byiza yuko bajya kure y'iki

anyweye ariya maraso mutumya itagaragaza yuko uwakorewe hijyamani aba nta gisibo afite kubera ko aba yatakaje iki amaraso menshi na waba undi wamukore hijama, impamvu atagira igisibo ni uko ashobora kuba yakurura ariya maraso akaba yagira gute yayamira inuyoirira cyangwa se niyo mpamvu umutu w'umuhamadine salamu alayhi wa salam yagaragaje yuko nta gisibo afite uwakoze hijyamani ndetse n'uwakoreye iki hijyamani kubera gutinya yuko uriya muntu wakoreye hijyame cyangwa se wakoreye undi hijyame ashobora kuba yakurura ariya amaraso akagira gute akayamira ubu ngubu hari tekinoloji zo kuba umuntu bamutereka utunoza uturadukopo cyangwa udukombe ariko kera umuntu bashyiragaho ihembe bakaba bakurura iki amaraso cyangwa se umuntu bakaba bagira gute wa cyangwa se bakagira gute mu kinyarwanda sema kurasaga kuba umuntu bamurasaga bakaba bakurura ariya amaraso ubundi cyane mu cyumba y'itangabuntu no kunywana nto tubona ko unyamadamu yamunyazaga bivuga ati mu gihe cyose umuntu ashobora kuba yanywa amaraso eee kiragira imwangirizo asoho umuntu bimwangiriza iki bimwangiriza asoho umuntu ariko ibyiza twabonye yuko mu gihe umuntu ashobora kuba yabyirinda ibi bikorwa ni byiza kuba yabireka akazabikora nyuma y'iki yarumvanine kugira ngo ave muri uwo murongo w'iki washaka cyangwa se kwagira gute yagira ashaka ariko ibindi twavuze yuko ni masala abantu bagomba kumenya kugira ngo bamenye uburyo ki kuba babyitwara mu mugi babura amabura kindi yo gute bagira ukundi kuntu babigenza ariko ufite uburyo bwo kwa kwivuza nyuma ramadanin cyangwa se mu ijoro ryo kwezwa ramadanin ni byiza kwa mu ijoro ryiki rya ramadan ariko nanone mu gihe umuganga ashobora kuba yaboneka kumangwa gusa kandi urarwaye uburwayo bumaranya imyaka 2 3 4 5 kandi uwo muganga ashobora kuba yaza nyuma y'imyaka ibiri cyangwa itatu ikigihe tukubyira yuko biremewe ygera gute yajya kwivuza sinzi rimba byasobanutsehakuna sualiwabilah tafi assalamu aleikum warahmatllahi wabarakatu